ngiye gukora gusa icyo twakwita samari toya gusa y'amagambo y'Imana twushimwe cy'umweru. Kuva kuwa gatanu nimugoroba twarateranye n'iposho mu gitondo, hari abateranye hano n'iposho nimugoroba nanone mu gitondo n'uyu mugoroba. Rero ndagira gusa ngo twibukiranye ibyagiye biganirwa mu ijambo ry'Imana. Umunsi wa mbere batubwiye umwuka wera kumufasha, muravyibuka? Batubwiye umwuka wera kumufasha. Ndagira ngo wongere kandi ubitekereze kandi wongere ubyumve. Imana yo mu ijuru iguheze umugisha. Abari hano mu gitondo cyane posho baganirijwe hejuru y'umwuka wera nk'umuyobozi, kuyoborwa n'umwuka wera. Ari umwanditsi n'ubundi n'umunini byagiye agaruka akavuga ngo abayoborwa n'umwuka wera ngo nibo bana b'Imana, ngo turi abana b'Imana. Kubera iki? Kubera ko tuyoborwa n'umwuka. Nanone ejo nimugoroba batubwiye amagambo meza cyane y'Imana. Pasiteri Ezra yaratubwiye ngo uramenye. Siza kandi ngomza muririmba ngo uramenye ugasinzirira. Mugafatana mikoro. Semeni amen. Niko batubwiye yuko iyo Kristo avuze uramenye aba yaporomotse. Mukristo utakigira uramenye akavuga gusa ngo ni sawa nta uramenye itonde ngo aba yaporomotse, aba yagenze nabi. Baratubwiye ngo ibintu byose ngo bizabyumva umunyamuka. Nimubwire amen. Byose ngo bizabyumva. Nanone uyu munsi mu gitondo batuganira ijambo ryiza cyane rero ntijya gusubiramo. Batubwiye ngo no kugira ngo gukura mu nyuguti, gukura ibijumba. Ngo gukura ibintu mu nyuguti tukabishyira tukabishyira mu mwuka. Uzoza kurepeta bitari mu nyuguti ngo nuko bapanze gutyo. Uzoza umutima wawe uhaye ubira ufite inyota yo kurepeta. Tukazuza gusa yuko bashyizeho system ya repetition, ariko uzoza umutima wawe uhaye uvuga mu gihe kwa Imana. Nimubwire amen. Umwuka yakunongoreza. Nicyo gituma iyo mushize muri repetition muza murepeta karirimbo kamwe gusa, umuribuka wa muri korali gusa, itaramo kikaba kiba kirekire. Amen. Kubikura mu nyuguti bikaja mu mwuka. Ayo niyo magambo bakomeje batuganiriza. Uyu mugoroba ngiye gusoreza kuri iri jambo tuza kuganiraho tuvuga hejuru y'umwuka nk'umwarimu, umwuka wera nk'umwigisha, umwuka wera nk'umwarimu, umwuka wera nk'umwigisha. Nayo niyo tugiye kuza gusorezaho, umwuka wera nk'umwarimu. Reka dusome icyanditswe. Niyagire Kizirungu dufashe udusomere Abikorinto ba mbere igice cya 2 umurongo wa 12. Twahawe ku mwuka w'isi, ariko twebweho titwahawe ku mwuka w'isi, ahubwo twahawe uwo mwuka uva ku Mana, kugira ngo tumenye iby'Imana yaduhereye. Rero impamvu yo guhabwa uwo mwuka ngo ni ukugira ngo tumenye iby'Imana yaduhereye ubuntu. Sura kabusoma Abakorinto 2:12. Ariko twebweho titwahawe ku mwuka w'isi,
ahubwo twahawe uwo mwuka uva ku Mana kugira ngo tumenye iby'Imana yaduhereye. Tuza gusubira mu mateka ya Pentecote. Barabitubwiye habe n'ejo nimugoroba barabitubwiye, batubwiye yuko yari iminsi yari isanzwe y'abayuda bahoraga n'ubundi baterana, yari kawaida yabo. Ubundi baza bayita iki cyumweru cya Pentecoste, baza bayita muri cyumweru cy'ibyumweru, c'est la semaine des semaines. Nuko ngo ni cyumweru hagati y'ibindi byumweru. Muri bya byumweru birindwi muri ya minsi 49 ni mu byo amen. Amen. Nyuma y'umuganura icyumweru cyakurikiraga nicyo cyiki cya Pentecoste. Abayuda bari bamenyereye kwizihiza no kubamo bari mu byabo by'imigenzo yabo, bari mu nyuguti bakarisha inyuguti, bari bataramenya amana akomeye ya Pentecoste. Ni mu byo amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Abalewi igice cya 25 umurongo wa 15, 23 umurongo wa 15 ukageza ku murongo wa 22 uze kubiyasoma uraza kubayasanga. Uraza gusanga ibyo abalewi babagamo. Ariko icyo gihe nanone kiratambuka, haza iki gihe Imana yari yaragennye cyo kugira ngo umwuka wera abashe kuza abyara itorero cyangwa amurike itorero, agaragaze itorero, abashe gusohoza icyo Imana yagambiriye gukora mu isi. Haleluya. Haleluya. Hari ibintu bibiri isoma Bibiliya uzisangamo ibintu bibiri bihambaye bikuru, ibyo twakwita yuko ari ibintu birenze isi, ibintu birenze ibingibi tubamo, ibintu birenze isi. Nuko muri ibintu biri naturel. Iyo usaba isoma ijambo ry'Imana wasanga harimo ibintu bibiri bikomeye Imana izikoresha kugira ngo abantu babashe kubona Imana. Murano bageza ibintu bibiri biri naturel Imana izikoresha kugira ngo abantu babashe kubona Imana. Ikintu cya mbere ni ijambo ryayo. Ijambo gusa si ukurivuga, ariko kumenya le contenu, ibigize iryo jambo, ibifite imbaraga ziri muri iryo jambo, ubuzima muri iryo jambo, ubushobozi muri iryo jambo, ubwiza muri iryo jambo, imbaraga ziri muri iryo jambo, ubutunzi muri iryo jambo. Icyo ni ikintu, haleluya, kidakomoka mu isi ariko gikomoka mu Mana ubwayo. Kuko Bibiliya iravuga ngo ibyanditswe byera byose ngo byahumetswe n'iki? Byahumetswe n'Imana, kandi ngo bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Amen. Haleluya. Ni ukuvuga ngo abigisha b'isi bafite aho bagarukira, bafite n'aho batabasha kugera. Aho nyine batabasha kugera nta kindi kiza kiyagera keretse imbaraga z'ijambo. Ikindi kintu cya kabiri ni umwuka wera. Umwuka wera k'imbaraga zizabishoboza umuntu gutahura ijambo ry'Imana. K'imbaraga zizabishoboza, c'est-à-dire ijambo ry'Imana ntiwashobora kurimenyeshwa yuko wagiye kuri teoloji. Muri teoloji womenya inyuguti, ariko ntiwowishurirwa ijambo. Muri hili jana katika neno tuna utajiri wote, mbingu na nchi zitangamia, lakini neno la Mungu litashinda yote. Ni mufego amen. Bwana Yesu asifiwe. Iyo abantu bize teoloji bakabimuruza iyo bakigira kabahanga bazabahera mu nyuguti, ariko umunsi gitonyanga cy'imbaraga z'umwuka iyo zibinjiyeho nibo bazatahura ubuswa bwabo, bakabona bishurirwa neza, bakagira ishurirwa rivuye ku mbaraga z'ijambo babiheshejwe n'imbaraga z'umwuka wera. Mu bishaka kuvuga iki? Ntiwashobora kumva ibyanditswe niba utabiheshejwe n'umwuka wera. Yesu yavuze amagambo akomeye, yaravuze ngo ntawashobora ngo kubona Imana ngo atayeretswe n'umwana wawe. Ubwo ni nako udashobora kumenya ijambo utarishuriwe n'imbaraga z'umwuka wera.
nimuvuge ngo amen. Utubwira ngo Matayo yabayeho kino gihe yagenze gutegere ni inyuguti. N'ingingero uvuga ngo Sokrate yabayeho gutya agenda gutya. Nuko niko bimeze. Kandi bidafite ikintu kireza ngaho. Ariko iyo Umwuka Wera atibutse mu muntu aza mwishurira ijambo ry'Imana. Nicyo gituma uzusoma umurongo usanzwe usoma wawutibukamo gutya. Umwuka Wera yaguheza revelation wishurirwa icyo jambo rivuze ukazusa n'uguye ku kinombe. Nimuvuge ngo amen. Ukivuguta ukazoberwa sinzi nyene ibintu bibaye ukazusa n'umuntu uguye muri ya mufu. Ukazawumva amakompora ukazawumva ko byagikiza. Nimuvuge ngo amen. Hallelujah. Muri no Pentecoste bari guheza umwuka wo gushurirwa ijambo ryayo. Burya igituma kenshi tugira ubunebwe bwo gusoma ijambo ry'Imana nuko nta mbaraga zidushoboza kurisoma kandi zidushoboza kuryumva. Rekeze kwihuta tuze gusoza. Umwuka Wera nikaza twigisha. Nivyo bintu bingahe ngiye kuza kuvuga. Umwuka Wera kamwarimu mukuru uzuza akatwigisha gashira umuntu akakwigisha. Ijambo rya mbere, Umwuka Wera azaduheza gutahura, kumenya, kudiserna amakosa. Soko mvuze neza. Azaduheza gutahura amakosa. Ukamenya amakosa nezere ukazimenya. Umwuka Wera azaduheza kubimenya ibyo kandi azaduheza kumenya integeke z'abandi n'amakosa y'abandi. Azaduheza kumenya amakosa yacu. Umwuka Wera azaduheza kumenya integeke zacu, faiblesse zacu, amaherezo. Yohana wa mbere igice cya 2 ngabashaka dusomere umurongo wa 20 wese kuri 27 wihute cyane. Umwuka n'Uwera nyamara mwebwe mwasizwe n'Uwera kandi muzi byose. Simbandikiriye ko mutazi ukuri. Simbandikiye ko abantu batazi ukuri. Ahubwo nuko mukuzi. Ahubwo nuko muza mumenya ukuri kandi kuko ari nta binyoma biva mu kuri. Kandi mukamenya yuko uko kuri muza mumenya nta kinyoma kibibamo. Komeza. Mbese umunyabinyoma ninde? Asimbe kwa murongo wa 26. Ibyo mbibandikiriye ababayobya. Ibyo mbibandikiriye abantu bazababayobya. Bazi komeze wagarara. Nimuvuge ngo amen. Nukuba mu Mwuka Wera azaza kutwereka kuduhamiriza ibintu by'ukuri, akadukuramo amayere, akadukuramo amakonfusion, akadukuramo ibintu buriya itorero rya none ryiswe n'ibintu abantu bari kugenda barahura batekereza yuko ariko kuri kandi atari ukuri. Kandi Umwuka yaraje kugira ngo abashe kutwigisha ukuri kose. Yesu yaravuze ngo nimwamenye ukuri nako mukuzagira gute? Mukuzababatura. Umwuka Wera rero kugira ngo atumenyeshe ukuri. Kandi uko kuri tumenya ntabwo ni Kristo mwana w'Imana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kubera tutamenya ukuri nicyo gitumigisha ko tuza gifite ishusho kikavayize mu kuri. Abantu bakiruka inyuma ariko batazi icyo baheruka inyuma icyo ari cyo. Kanisa linaendelea kuwa lichanga kwa sababu limepoteza lango la kujua ukweli. Nuko abantu bavuze umuryango wo kumenya ukuri barawukize. Baje mu muryango wo wibiri. W'ubuyobe. Umugabo umwe w'umunyabwenge ngo yari kwaganira umutera kibiri.
Imuzi ko abagabo bagatera gipindi. Kuri aba n'ibitaramo by'igitera gipindi. Aba n'amaturo y'igitera gipindi. Ese mvuze na muganye namwe. Cyangwa ko ndivugisha. Ni mu byo amen. Aba n'ikiyumbe cy'igitera gipindi. Aba n'abapasiteri b'igitera gipindi ariko none ndiba bino baba sinzi ahandi babanaje. Ariko noneho uwo mugabo w'igitera gipindi ngo aremesha abantu kuko baresereza muri uyu mutwe w'ikanisa ngo atangira kwandima abantu ngo atangira kuvugisha abantu n'undi muvuga butumwa kandi ngo aravuga ukuri nabo basha muri uriya mutwe ngo nabo atangiriza kuganiriza abantu mu mwanya uyu wayutera igipindi ngo abantu bose bama baririma ngo bashimire ngo baramusanga uriya wayuvuga ukuri ngo asigana n'abantu bake imiti yabirangiye uyu wayuvuga ukuri ngo yereka asanga umunyagipindi aramubwira ngo mbwira ibanga wakoresheje ni gute ko numvise uwayoganira ariko ibyo wayoganira nkumva ari ibintu ariko abantu bose bakaririma bakamusanga ariko byo wawubwira abantu amagambo y'ukuri kabura abantu aramubwira ati ikibazo gihari ni iki ngiki Mouvrez moi-même. C'est tout le monde. Alors, toi, tu as présenté une vérité comme une fiction. Moi, tandis que moi, j'ai présenté une fiction comme une vérité. Alors, vous avez ubutiri mukuru bana abantu baye bafata ibigambo ariko bakabivuga nk'abaye bavuga kuri ibigambo ariko iyo umwuka yatuje azaturinda bafite ibigambo tukamenya ukuri ni muvuge ngo amen. Bwana Yesu asifiwe. Uyu ni Yesu wari kubwira iyo Yohana nako wari kubivuga abisubiramo rero ijambo ry'Imana ryaziye kugira ngo abantu bigishe bamenye ukuri bave mu maerere bave mu bintu by'amakosa bave mu bintu by'icupa kubera kuba mu bintu by'icuka nicyo gituma abantu batazabahama ni nacyo gituma abantu batazabakura nicyo gituma umuntu atazagira intambwe avamo ngo agire n'intambwe ashobora kujamo nicyo gituma umuntu azabaho akabaho ukazubona nk'abana bazabavuga ngo ni nk'abana bo mu muhanda umuntu akaba umukristo agasa n'umukristo mu muhanda yaani ntafite hana malezi ntafite uburerero nta jambo ryamurezi nta jambo ryamutereniza. Reka niba utenza gutambuka ntaza gutera kuri ibyo ndakwifuriza ngo muri no Pentekoste mwuka wera kwigishe kumenya ukuri ni muve mu amen. Mwuka wera aguhishurire ibintu by'ukuri uve mu idini uve mu kuba tibatu uve mu bitaramo bidafite amahana uve mu dutsiko tudahe dukungura kumenya Imana utera intambwe ijambo ry'Imana mwuka akubere mwarimu akwigishe agusobanura gukecura kugosore agukure mu ibyo bisheke byose bizana confusion yo kutamenya ukuri. Ijambo rya kabiri ijambo ry'Imana rizari kwigisha kandi rikashobora kudushoboza kumenya kwa kuri narivuze tubihishuriwe n'umwuka wera mu ijambo ry'Imana niryo ryonyine rizana iduhishurira ijambo ry'Imana niryo umwuka wera azaza akatwigisha wenyine akaduhishurira kwa kuri kugaragarira mu ijambo ry'Imana. Umwuka wera akaza akatwigisha umwuka wera azatwigisha turi twenyine akatwigishiriza mu bantu benshi akatwigishiriza mu giterane nk'iki. Hari abantu benshi bazava mu giterane akavuga ngo uyu ntatiyumvishe hari wa mugabo yaravuze wa muntu niba ari umugabo niba ari umugore ngo inkuba zari zagize gute ngo zari zakubise yemwe ariko bazakubise neza
yazirageje. Mwuka wera rero aza kwigisha akadufurira kwa kuri mu ijambo ry'Imana, akaza akakutwigisha tukakumenya, ukazubimenya bitabadusomeye mu gitondo. Aravuga ngo nicyo gituma mutazakenera undi mwigisha, nicyo gituma mutazakenera undi mwarimu, kuko umwuka wera arahagije kugira ngo abashe kwigisha abagabo, abashe kwigisha abagore, agushyire ku murongo ijambo ry'Imana usoma kandi ubwirizwa mu gitondo na nimugoroba. Umwuka wera akagufasha kubyumva, ukumva umutima wawe urakeye, umutima wawe ugize ibyishimo, umutima wawe uguwe neza. Ariko hari ikintu uzanibaza. Amen. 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 Hallelujah. Niko abantu baza banezerwa, akanezezwa n'akantu gatoya yabonye, nimba yakoze agahuzu akishima, ariko bavuga ijambo ry'Imana agakayuba. Niko tumukuta musuba kuva kuwa gatanu kageza ku cyumweru, umuntu agasohoka nta kintu yumvishe gikoma cyinjiye hagati muri. Mwuka wera azadufasha kwishurirwa ibiri mu ijambo ry'Imana, azatwigisha ibiri mu ijambo ry'Imana, anatuonyesha na anatufunza mapenzi ya Mungu kupitia neno. Amen. Ni mufema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushake bw'Imana binyuze mu ijambo, Mwuka wera akatwigisha, akadushurira amabanga tutoyishurirwa n'abateoloji, ariko Mwuka wera akatuinspira tukayishurirwa, tukamenya ukuri guhagaze mu ijambo ry'Imana. Cya gatatu, Mwuka wera azadushoboza kandi akatwemeza yuko ibyo dushobora mu ijambo ry'Imana ari ukuri. Mwuka wera azadushoboza kandi akatwemeza neza yuko ibyo dusoma mu ijambo ry'Imana ari ukuri. Azadushoboza akatwemeza neza yuko ibyo dusoma mu ijambo ry'Imana ari ukuri. Ibi ngibi n'ubundi uraza kubisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 16 umurongo wa 13. N'ahandi twavuye gusoma Abikorinto ba mbere igice cya 2 umurongo wa 12 umurongo wa 14, Luka igice cya 24 umurongo wa 45, Timoteyo wa 2 igice cya 2 umurongo wa 7. Uyu Mwuka wera rero azaduheza kumva kandi tukemera yuko ibyo dusomye mu ijambo ry'Imana ari ukuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Azaduheza kumva, azadushoboza kumva. Ibi ngibi tugenda kumva ko abantu bazamumva ibintu byinshi. Kumva, ubundi kumva ni iki? Kigaragaza yuko umuntu yumvise niki? Kigaragaza yuko umuntu yumvise ngo ababyeyi ni iki? Nuko ashyira mu bikorwa ibyo yagize gute? Ibyo yumvise. Umwuka wera niwe udushoboza kumva. Muri ni cyera gusa wumvira umwuka ngo ntaso uzagira n'ubwira gute nubona Yesu. Azadushoboza kumva ijambo ry'Imana. Icyo gito abantu bazaba mu nzu y'Imana bamwe bakanezerwa bavugisha, undi akavuga ngo jewe ngo sinumvishije. None urashaka ngo wumve kwanza bari kuvuga ururimi rw'iwanyu, rero tuzumva ngo ikora ururimi rw'iwanyu. Ugomba kuvyumva yuko umwuka w'Imana yabikumvise. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Habe nubwo bozana bakavuga za commentaire biblique bakazishiraho, ntibyatuma wumva. Mwuka wera niwe uzuduheza izo mbaraga, akatwumvisa yuko ibyo twasoma mu ijambo ry'Imana
ari ukumvikana ushoboza kumva ibyanditswe n'umwuka wera w'Imana kandi ntazabigushoboza gusa azanakwemeza yuko ibihari bivugwa mu ijambo ry'Imana ari ukuri. Sinzi umugabo umwe wigeze avuga aravuga ngo ese siko bahora bavuga ngo niko bahora bavuga ngo n'amayi ngo n'amagambo ngo ariko ndatangara. Reka mbabaze hano turi kumwe n'abasomyi benshi bakunda gusoma ibintu byinshi pasiteri ushobora gusoma ikinyamakuru kare ukamubwira ukamurarurira kubera yuko ariko naratangaye ijambo ry'Imana uzi ubisoma uri wenyine ukarira ku ijwi rito wari uba turi tukarira ku ijwi rinini kandi ntumenyere ko hari umuntu ubaye kumva kubera imbaraga z'ijambo gusa. Nimupfuye amen. Mwuka wera akaguhishurira akakumvisa imvugo y'ijuru, akakumvisa imvugo y'Imana, akakumvisa ijwi ry'ijuru. Nimupfuye amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndagira ngo uze gusaba Imana igoheze imbaraga zizobaje kumvisha ijambo ry'Imana. Nuzozuba mu materaniro wumva icyo Imana ivuganye nawe, nuba mu gitaramo wumva icyo Imana ivuganye nawe, nuza muri repetition umwuka wera wishurire muri za ndirimbo baye muri repetition. Reka babaze abakorani Joshua turi kumwe Joshua bibande baza barepetana bakuzura bagatangira kuvuga ku ndimi haruko biza ikaba wacu ntabwo ari gusa kuko iminsi yose myinshi tubikorera mu nyuguti tubikora nyine kuko tudahaye twumva. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ry'Imana niryo ryonyine rize gushobora kumva ibyanditswe. Muri hizi ndirimbo za kuhubiri kusema maneno ya Mungu kwetu ni chakula na dawa. Nibyo kurya kandi ukabona umuti. Umuntu akabisoma ubukerera ukaba wicaye wasoma ibyanditswe. Kandi utaho ubisomera kugira ngo uzaze kwibwiriza. No wayo bikwimana hayesira. Kaza n'umugezi. Yewe ari cyo munyabwenge yavuze ikintu gikomeye cyane. Yavuze ko ifashe Bibiliya gusa ngo ayisoma yonyine yonyine apana nta wundi nta muhagarikizi w'igitaramo yonyine bigatangira gusoma ikaganira ngo Imana ikatangira kuvugana nawe. Buriya abantu baza bavuga ngo nta muntu utazabere kenshi umuntu utazusoma ibyanditswe. Ese turemeza ije kwa gusoma ibyanditswe keretse umuntu utagira umwanya wo gusoma ibyanditswe. Ibyanditswe byera uzuhishurirwa Imana ikaguhishurira ibintu bikomeye cyane. Kindi cyo ngwego nimupfuye amen. Jambo ry'Imana niryo rizanye umwuka wera yuzuye udushoboza gutanga message, gutanga ubutumwa. Muri Korinto babiri igice cya 2 umurongo wa 4 ngo muzaba abagabo bo kumva muri Yerusalemu ni Yudaya ni Samariya no kugera hehe ku mpera y'isi. Ni udushoboza gutanga message. Hari igihe kimwe abantu usanga abantu ko barasa n'abarwanira agatuti bakavuga ngo ariko jewe ngo muri iri kanisa n'umusaza umwe wavuze bati ese jewe muri iri kanisa ndahagaritse. Ati muri iri kanisa jewe ko bataza jewe ndi mumbeza n'umwanya umwe umwe kuko bayigira pastor despace manjenze mwibanga kimwambye
ukazunihutira kuvuga umwuka wera atakuvugishije. Nimupigwa amen. Uzasobanurira umwuka wera kuganirize namara kubohereza message. Iyi message yadushoboze no kugira gute no kuyitanga. Niuzo dusohoza uhamya tukavuga. Reka nze gusohoza. Umwuka wera niuzo dushoboza kubaha ijambo ry'Imana. Tukaryubaha. Abafilipi igice cya 12:12 kugeza kuri 13, Abakolosayi igice cya 1:29. Umwuka wera azadushoboza kubaha Imana, kubaha ukuri. Gituma abantu bari kubaha ukuri nuko nta mwuka wera bafite hagati muri bo. Gituma afite parapara nyinshi nuko nta mwuka dushoboza kumvira. Yewe iki gihe turi sinzi ngene nimba nakita yuko ari igihe cyo kutumvira, sinzi uko kimeze. Abantu barananiranye, ndakurahiye abantu barananiranye. Kandi reka bananiranye. Ese none hata umwuka ugira ngo uzoshoboka barananiranye, uhereye umushumba asigaye abwira umuririmbyi gukijambo. Umuririmbyi akamubwira ngo kandi umenye ngo umukingi wa korali yuko ari nzego. Umugabo umwe yabwiye mugenzi wiwe aravuga ati kanisa mumenye yuko ufashe ku mutwe w'umwamba naje ngafata ubundi ngo nore kurabu ngo byo kubogomana. Nimubwirwa amen. Amen. Kumva nico kintu ni hakumvira no. Igituma kumvira kugabanutse nuko imbaraga z'umwuka wera zashize mu itorero, nuko imbaraga z'umwuka wera zashize mu bantu. Nta muntu ukicumvira abari n'inzu bakicumvira perezida wa korali arababwira ati turavuga saa 3 n'igice bakaza saa 5, abandi bakaza kuririmba bataralevese nuko bakamba bavogera gusa kama mbaya ariko nigitanga kubera iki takumva. Pastor asigaye na diakona ati nyamara ni mutegure kilo ngo sawa nuko kumvira tibisho abantu bamutumiye sinavuga abamamiwe sinavuga umukuru w'abamama zatanga amatangazo abamama bose basigaye ukamubona umwe ko yitora yajya gasakoshi niba sinda niba murugonganye bayabaye umugabo akamatora gasakoshi akamanya acomuka akamanya ese tuvuze murabyumvishe iriya nitegere nuriya n'urugero rw'imbaraga z'umwuka wera ukorera muri mwe. Nubwo muririmba kwikora, nubwo muca kubahereza umwanya mukaririmba, igihe cyose mutumvira umuyobozi wanyu n'igipimo kitari gipima intege nke zayo. Bibiri yatubwira ngo Yesu yarumviye ngo bigeze ubwo atanga ubugingo bwiwe. Kandi bishoboka yuko washobora kubaha Imana nimba utubaha umuyobozi wawe. Uwo mwuka ni cyo kuba warazanye rwose umwuka wera w'Imana. Nimuvye kwa amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisa na Eliya bagendanye imyaka myinshi kandi burya nubwo Elisa atashaka kugaragaza impano zari zifitwa muri we ariko zari zimurimo, ariko kubera guca bugufi no kumenya ingene agomba kwitwararika ku muyobozi we zarinze kugeza umunsi wo gusezerana banawo barasingirizanya aramubwira ngo ndagiye rero sigarana ikidinawe. Imana nayo gukoresha ibitangazo biri tuje wabo yakoze mbere. Nimuvye ngo amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu kitumvira undi muntu kandi tukagira ngo none iki Bibiliya yatubwiye ngo musha mumenya yuko mwebwe mu gutaha umwuka w'isi. Kutumvira mu mwuka w'isi. Kumvira. Ayo niyagenda
siko cyose ijambo ry'Imana cyageze babaye mu buzima babaye mu buzima bwo kumva intumwa zagendanye na Kristo zabaye mu buzima bwo kugira ngo zabaye mu buzima bwo kumva ariko umwuka dufite muri kino gihe baza mugenzi wawe wese ufite umwuka wo kumvira cyangwa ufite umwuka wo kutumvira Vai Deus abrindo para que você tugende kuzuye umwuka wo kumvira nimufwe amen. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Tugire umwuka wo kumvira kumvira ijambo ry'Imana kandi niwo kumvira ijambo ry'Imana ngo nari kumvira abantu icyo ni igipimo kumva kuko ijambo ry'Imana no pratique yaryo ni mwebwe pratique ijambo ni aho icyerekana yuko bigabo wize wamenye nukugira ngo nukubita uhagarara imbere yacu tukatubwira gusa ngo narize cy'ukuri nitwo tuva kuko kuriya Mungu karapfa kuvuga umwe mwezo ko niba ari karatasi yari atugaragarize ko yashyize ku ishuri kuya kwandika kwawe niko kutumenyesha ko wagize gute wanyuze ku ishuri ariko kutugira gusa ngo warize ni ibishoboka ne pratique yuko twumvishije ijambo ry'Imana ni abantu tubigaragariza ijambo ry'Imana riratubwira ngo ese washobora kuba yuko ukunda Imana washobora kuba yuko wanga abantu ugakunda Imana ariko ngo bene uwo muntu ngo bahindutse kuba umunyakinyoma kumvira biravuga ibitabo kumvira Satani icyatumye yuzuye ubugome bikomeye cyane byatewe n'umwuka wo kutumvira umwuka w'agasuzuguro umwuka w'ubwenge reka nitambukirize pasiteri nze gukoresha umwanya uze kwikomereza gahunda kutumvira ni ikibazo gikomeye cyane habe n'ubwo uzaguruka ukaza urakora n'amashapani ariko utumvira uzoba umuntu uzoba ufite ibirabagwe guhera ku kirenge ukageza mu uzoba ufite ese ni imikori niko kwanza uzaba ufite imikori uzoba uri inyonza kumbiza usiri bahari pasiteri wawe yicaye hariya cyangwa umukuru wa departema wawe yicaye hariya yabona ingendo hawe usiri akavuga ngo uriya nawe ni iki umuntu azaba amashanyarazi kuriya n'inde atazayumvira hari ikintu kimwe gusa twese dusabwa kutumvira ni ugukora icyaha nimuvwe amen. Ijwi ryose riguhamagarira gukora icyaha ntukaryumvira ariko ijwi ryose riguhamagarira umurimo w'Imana ugomba kuryumvira nimuvwe amen. Icyanyuma rero nuko umwuka w'Imana cyangwa umwuka wera azashoboza ijambo ry'Imana kubyara umusaruro gutanga production buriye bituma ijambo ry'Imana riza rivugwa abantu bose bagataha uko bakaje umuntu ntiyumve nuko imbaraga z'umwuka wera ziba ari keya ariko ijambo ry'Imana niryo riza rishoboza gutanga umusaruro mu bantu umuntu akazagenda kumva kuraka agakumva kuraka iyi Pentecoste ndabasabira kugira ngo twigishwe n'umwuka wera kubera mwarimu umwuka wera guhugure umwuka wera gutunganye hano wari warananiwe wasubizwe n'imbaraga hano wari waribagiwe ugaruke hano waribeshe ugaruke usubire ku murongo umwuka wera yongera kudisipurine umwuka wera yongera kwigisha umwuka wera yongera kumurikire umwuka wera yongere kandi amushasure uhinduke ku bintu byiza. Ntabwo twahawe umwuka w'isi ariko umwuka twarawuhawe kugira ngo tubashe guhishurirwa iby'Imana yaduhereye ubuntu muri Kristo Yesu. Imana idufashe kandi Imana ituganze.